kandi unyambaze ku munsi w'amakuba no ku w'ibyago nzagukiza nawe uzanshimisha. Iri ni isomo riri muri Zaburi igice cya 50 umurongo wa 15. Iri somo turi buze kuryifashisha dusobanura amateka y'indirimbo ya 65 yitwa Nkunda kwiringira Yesu. Nge ugiye kukugezaho aya mateka ni mwene so Irumva Daniel. Ese wakora iki igihe ntacyo gukora gisigaye? Ese ibyagufashaga cyangwa wagufashaga mu buzima, mbese ibyo wari witezeho amakiriro biyoyotse mu kanya gato ubirebesha amaso, wakwifata ute? Ese wakomeza kuba umwizera cyangwa waba mpemuke ndamuke? Nubwo iki gihe waba uri mu mage, dufite isezerano riri mu Migani igice cya 3 umurongo wa 5 kugeza wa 6, haragira hati: wiringira Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemerera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Mu bihe nk'ibyo kwiringira Yesu, ukamwumvira, ukamuyoboka, ukishingikiriza ku byo yasezeranye, ibyo bikumara gushidikanya, bikadutsembaho ibicumuro, bikaguha amahoro ashyitse n'ubugingo bw'iteka. Indirimbo ya 65 Nkunda kwiringira Yesu. Nkunda kwiringira Yesu ni imwe mu ndirimbo ziririmbwa kandi zikunzwe n'abakristo ku isi hose. Amagambo ayigize yanditswe na Louisa Stidi mu myaka hagati y'1880 ndetse no mu 1882, ariko umuziki wayo wahimbwe n'umunyamuziki ukomeye cyane William J. Kirkpatrick. Nubwo igihe iyi ndirimbo yandikiwe kitazwi neza, ariko ni hagati yo mu mwaka w'1882 yasohotse bwa mbere mu gitabo cy'indirimbo cyitwa Songs of Triumph mu mwaka w'1882. Louisa Stidi yavukiye i Dover mu Bwongereza. Akiri muto yiyumvagamo umuhamagaro wo kuzaba umumisiyoneri wo kuzajya kubwiriza mu Bushinwa. Byatumye ajya mu gace ka Cincinnati, Ohio muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka w'1871. Iki gihe yari mu kigero cy'imyaka nka 21. Igihe yajyaga mu materaniro makuru yaberaga mu gace ka Urbana, Ohio muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yiyeguriye Imana nuko akomeza kwiyumvamo umuhamagaro wo kuzaba umumisiyoneri, ariko ubuzima bwe ntibwamwemereraga kubigeraho. Mu mwaka w'1875 yashyingiranywe na Stidi, nuko baje kubyarana umwana w'umukobwa umwe witwa Lily. Nk'uko amateka bivuga, hari mu gasusuruko ubwo Louisa Stidi, umugabo we n'agakobwa kabo kitwa Lily kari gafite imyaka 4 y'ubukuru, bajyaga gutembera ku mazi. Hari ku gasusuruko ku musenyi wa Long Island Sound, New York. Bari mu byishimo, bagiye kumva bumva urusaku rwinshi. Bagiye kureba basanga ari umwana w'umuhungu wari uri gutaka arimo arohama mu mazi. Umugabo wa Louisa Stidi witwa Stidi yahise yiroha mu mazi ngo atabare uwo mwana. Louisa Stidi n'agakobwa ke bari aho ku mazi bitegereza ibiri kuba.
igihe uwo mwana wari warohamye ndetse n'umugabo wa Luisa barimo bagundagurana n'amazi, bikaza kurangira n'umugabo wa Luisa arohamye nawe agapfa. Mu kababaro n'amarira menshi no kwibaza uko bizagendekera Luisa, uyu Luisa yasubiye iwe amanjiriwe. Uwo muryango wari umeze neza waje kwisanga mu bukene bukomeye, aho no kubona icyo kurya byabaga ari ingorabahizi, akenshi bakanabona icyo kurya mu buryo bw'igitangaza. Igishimishije ariko ni uko Imana itigeze ibareka, ahubwo mu nzitane y'ibyo bibazo Luisa yigiyemo kwiringira Imana gukomeye, ari nabyo byaje kumutera guhimba igisigo nka kiriya gikomeye. Aya ni amateka y'indirimbo ya 65 nkunda kwiringira Yesu. Ese wowe ntujya ugira ibibazo bigatuma uteshuka ku mwami wawe? Oya, icyo nagusabira nanjye nisabira ni ukugira ngo dushikame nk'uyu Luisa, tujye duhora twiringiye Yesu. Reka dufatanye nawe muri iyi ndirimbo tuyiririmba yitwa nkunda kwiringira Yesu. Ushaka andi mateka y'indirimbo zo kuramya, nagusaba gukora subscribe zikazajya zizana tukimara kuzishyiraho. Turagukunda cyane.